Ariko se urimo urajyayo? Mwakabyara mwe, ubu ngubu ubyuka unyitendetse ku ipantaro mbaze. Waza igisanzwe ukajya kuzimya uriya muriro wasize ucanye. Nasize ncanye, ariko ugenda nacanye uwuhe muriro? Wajya ureka ubundi nkigendera. Buriya ugiye kurara mu nzu wasanga umuriro utarimo uraka. Kajya kagore, ibyo bigize wowe wabaye indaya kuva kera, na n'ubu ngubu nsigaye mbyukaho ubundi ibyo mbona nakoze ntabwo biba bihagije. Wabaye indaya. None se wabaye iki ku buryo mbyuka unyitendekaho ngo ngaruke mu buriri? Ugarukemo nyine. Kugaruka mu buriri se ni akazi mfite ko gukoramo? Noneho uri bundye, ntabwo muri bukenere kurya. Kugira ngo nzo zimye uriya muriro wasize ucanye. What type of plane is Kandi wowe nabivuga ngo umukobwa wanjye niwe yakurikije. Ahubwo kari ubwo si bwo bavuga ko ugiye. Ngiye, ngendagiye. Noneho uri kubyuka unyitendekaho, ubu wasanga nawe n'umukobwa wagenda yitendeka ku bundi buhungu kuriya nk'uku nguku ubyuka unyitendetseho. Uzabaze. Azabaza mba mbabona, buriya isi izabagaragaza sha. Hey, kuko rwose njye ntabwo ibyo bintu nabishobora. Amasaha 2 ngo nta kintu wumvishe, 3, 4. Mbese ndi igikoresho uzajya unyishyura? She, wishyura se ubundi umaze iki muri runo rugo? Maze iki? Iki? Ujya ushaka abapfubuzi babigukoreye, njye ntabwo nshoboye. Jesus, Jesus. Ibyo mwumvishe ni ibi. Ngo naguteye inda. Hano inda nyine. Ibaze ibyo bintu, naguteye inda ryari? Duhura rimwe, duhura kabiri, duhura gatatu, duhura kane, ubwo se uri kumva haba? Igihe cyose nuko naguteye inda. Are you playing? Ubwo nyine. No se iwanyu babyifashemo utabeye? Papa ntabwo ubizi, nureba nabi ahubwo wowe bazanakwica. Shaka nizere ko utayimubwiye. Kandi nabimo. Dore aho dupfuye. No se ubu ngubu turabigenza gute? Bwaje nibwo murakira. Mwana nyagasi, ubu se turabigenza gute bébé? Ihangane umbwire ukuntu nawe turi bubigende. Chéri, basi ihangane, gusa ubu ngubu turabigenza. Ibaze ko nta nzu, nta kintu, kumva turi bubigenze gute? Ngaho mva nanjye banyirukanye. Mbese ubundi naguteye inda ryari? Ubundi naguteye inda ryari? Ushatse no kunyihakana. No se naguteye inda ryari? Aha njye nteye inda, ubu ni njye muhungu njye wenyine uteye inda. Urashize noneho. Tubereke iki se kandi ndi kuvuga ko ntateye inda? Nta nda naguteye, uri kumva? Nta nda naguteye rwose, uramenye, nta nda naguteye. Reka reka reka, nta nda na cya, reka reka, uramenya ko utanteza na papa wawe. Nta nda naguteye, reka reka. Ntayo wane. Ntayo naguteye inda ryari? Njye naguteye inda ryari? Okay, tubireke. Nta nda naguteye. Dore umusamariya, singiye kuzapfa nishwe n'abakobwa ngo nabatende, uramenye, reka shwe. Kusha ko mbona uje wabyimbye, igihungu cyayiguteye kiri he ko mutazanye? Papa, uzi ibibaye? Habaye iki? Aranyihakana. Agi ara ntabwo ndi kubyumva, ngo agize iki? Aranyihakana. Arakwihakanye tena. Umva rero, tutumvikana ahantu mwagiye kubonanira, mujya kumatana nk'ibimata mu mihanda, murara mu mihanda, ntabwo nawe ndi kumwe namwe. Ubwo rero wakagombye kumvira mu rugo, ariko kubera kuko nakubyeka nkugira impuhwe, genda mu rugo kanjye kubyitaho vuba se mva imbere. Jesus, Jesus. Byikorera ikira kihakanye umuntu, kanjye kugisha inama Kenny, arangira inama y'akagabo kumufunga cyangwa kugira ibindi bintu bibi nanjye namukorera, nkabanza nkamubabaza nk'ukuntu ambabarije umwana. Ndumva aricyo kintu kizima cyavamo. Kanjye kubonana nawe. Yego. Komera madamu. Komera. Umugabo ari he? Saa nyine hari aho yari agiye. Induru naraye numvisha hano se muteza umutekano muke, bimeze gute? Induru? Nta nduru, tuba turi mu muyobozi, tuba turi nyine, tuba turi kwiganira dushaka ukuntu urugo rwacu rwatera imbere. N'ubushize naraje muranjijisha, ariko nta n'ikibazo. Nshaka amafaranga yanjye nagurije umugabo wawe. Kare wakabaza se wakabajije njyewe? Ari hehe nyine ko mushaka? Nese ko usanze agiye? Nsanze agiye? Aho nonjijishije. Oya, ajya mu nzu rero, nsanze ngo niba agiye hehe maye sinumvise ahantu agiye. Ubwo nizere ko ari buze, nimwongere kuza kundeba ngo mwateje umutekano muke muri kurwana. Muza mukambeshya ngo ni siporo ngo mwakinaga. Ntaribi. Ngaho murabeho, bye. Ego. Se umwanya wanjye ko atari kuzara, ko nzi ko tutajya tuburana. Nagukereje se? Wanyereje se, urareba nari. Nyine wa muhani, ntugire ikibazo, urumva ntabwo ari ukugukereza. Uzi ibyago nahuye nabyo noneho wa muhungu? Wapfushije se? Birenze no gupfusha buriya. Bakwibye se? Napfushije umuntu ahagaze. Nibyo bibaho. Siko nari. Ntabwo ujya mva bavuga ngo umuntu yapfuye ahagaze. Banza ushire icyaka umbwire neza. Ngo wapfuye? Aha. Wapfushije uhagaze? Ni wowe wapfuye? Uzi ukuntu byagenze? Urareba umugore yarananiye, yambereye. Oya, ibyo ndabizi, wabaye inganzwa, ibyo ndabizi, ibyo biraza. Yamaze iminsi mucangamo ishyi. Wigeze kwikosora bari kumbwira, ariko Noneho dore ikindi kibazo cyabaye. Ikihe rero? Twibuka ka gakobwa kanjye. Utangi ukimbwira gutyo ka gakobwa kawe. Dore kariya. Ni koroshye rero. Yakurikije nyina neza. Amajoro karara rero. Ceceka, nibyo nanjye nenda kukubwira. Kagire inkuru. Biraba ibyo rero. Bimwe bavuga ngo ikizica umuntu. Amajoro uriya mwana arara angeze aha. Noneho si ibyo gusa. Siwibuka kuko yari acuditse na ka gahungu k'inyuma iriya kwa Karori, kamwe k'urukara kuntu. N'ibiheri sha. Kariya mana yanjye, sinzi ubanza kazadukira n'agakobwa kanjye di. Aha, uriya rero, uriya muhungu ni sekurume, kandi agihura nawe ni po na umva ameze nka M23, uwo ntago ajya ahusha, ubwo akirasa me. Mana yanjye, noneho turapfuye. Ubwo rero nyikubwira, ubwo kuba namenyeranye n'umukobwa wanjye nawe yagize pa aba aramumenye rero. Utambwira ko ibyo navugaga ari byabaye? Yamuteye inda se? Wabyumvishe neza, yamuteye inda. Noneho wenda kumutera inda, wenda yaba yanakamuteraga inda, wenda bakumvikana akanamujyana, njye nta kibazo byari bindi. Utambwira ngo yanamwihakanye. Ndacyakubwira. Mbwira. Ubwo rero kubimenya mba ndamubwiye ati rero genda ujye kureba umuntu waguteye inda. Sagiye. Inyana y'imbwa ibiramushwishwiburije, mpuye n'agakobwa karimo kurira amaso yatukuye, ngaramwihakanye. Yamwihakanye neza. Yamwihakanye. Ahubwo rero ikintu cyari kinzanye kindi si no kunywa inzoga, nubwo tugabwe tuzihuriraho, banza ucurure ngesha, no kunywa byanananiye, ndumva bitamanuka kuko ibibazo mfite ni byinshi cyane. Ubwo rero kukugisha inama, ako gahungu kakorera iki? Dore ibibazo binanira abagabo rero. Mbwira. Harya umukobwa afite 10? 15. 15. Ariko kariya gahungu kugira ngo gacike n'ubundi imyaka 30 ni mike. Ni mikeya kuba bajya kumufunga. Imyaka 30 bayimufunze ni mikeya. N'ubundi yazaza akangiza abo yasize. Genda umva rero, imyaka 30 yazaza agasanga yarabyaye umukobwa wanjye afite n'umwana mukuru, genda umva nta kintu byabinteye. Utari ikigoryi udateganyirije n'abo yabyaye, kuko azaza asange n'uwo yabyaye ntawamenye, henda azaba umukobwa. Ese ko nkeka kuko yaba yarashaje, ubwo yaba akibishobora? Asaza isazira hasa ko ndeba imvi zigeze mu maso, hari ubwo binanirwa. Wenda ndagerageza gake gake. Ukugerageza ni nkuko nawe yabigerageza, kuko bivuze ko nyuma y'imyaka 30 yazagaruka kongera. Dore systeme twica umuntu. Turashize none. Twica umuntu. Kandi ubwo ndakeneye.